kumara ndakwica nice nice nabawe byose wabifashe n'imikino nimukomeza kumusuzugura nzabamara ahora virus Ha metero,
metero hagati y'umuntu n'undi
kimwe cya kabiri cy'abantu mu iduka abandi bakazaza gukoresha cyangwa muyasaba mu bihomberemo usubire mu rugo metero hagati y'umuntu n'undi metero hagati y'umuntu n'undi moto baburetse nambuke baburetse genda gato bakwishyura kuri mobayiro mani eyateri mani cyangwa nzafungare musigemo metero hagati yanyu ntabwo mwebwe nakavuye musigemo. Urasenge sinzagukoreho uburyo bwiza karaba intoki buri kanya wirinde gukorakora ubonye hose yambara agapfukamunwa wabikoze neza hanyuma wishyure ukoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga wirinde kujya mu kigo nubwo ngubwo umuntu wagukerereje aho ngaho uba witahiye ntiwirirwe umutegereza. Iyi ni kovidi 19 ndacyabarimo dore muri ibyo duka murasusitse mwese mundebera ariko mundebera abantu ukuntu umuco mwanyibagiwe ko mari metero hagati na bwa buntu ntabwo mwashyizeho zo nta rimwe nta kabiri kandagira ukarabe wabikoze ariko dore windisha abantu benshi mu iduka bya ubwo se uragira ngo nzagusubize mu rugo koko nibyo bizagushimisha ko kovidi ngihari nzagusubize mu rugo namwe nzabasubize mu rugo nibyo mushaka murashaka gusubira mu rugo cyangwa murashaka gukomeza kubaho na metero mbega abamama beza batashyizemo metero yewe kovidi bacyari kovidi 19 aho nacyabarimo naho nagiye kovidi arahari muke begeranye byatari byatari reba nka bariya basore beza rwose ndamusimbishe amuwegeranyizwa kovidi 19 ntabwo naguhe ambara agapfukamunwa neza uko leta yawe ibikwigisha uko ubyigishwa umunsi kuko umusore mwiza nawe akwiye kuba intangarugero yambara agapfukamunwa neza ko nta handi yambara amasengani abandi abayafatana n'ishamba ngo nambara agapfukamunwa neza mwese metero hagati y'umuntu